Guhaye ikaze n'inshuti mvamwe Meta TV ndagushimiye cyane wahisemo kubana natwe by'umwihariko wakoze subscribe ndagushimiye cyane ariko nawe nimburi mushya kuri channel ndagusabye ngo banze ukore subscribe kugira ngo tujye tubashe kwibanira mu biganiro byacu byose kuko twabyemeje kwageze inkuru zidasanzwe zirimo utuntu n'utundu rukundo ibyagiranye uyu munsi tufitiye inkuru y'imyidagaduro abo maniza bayo Florence akomeje gukora dutendo mu ikipe ya Rayon Sports Women Football Club uyu mukinnyi maniza bayo Florence na bagenzi be bakomeje gukora dutendo aho badatinya gutsinda ibitego bigera ku icumi mu mukino umwe umukino ugenda bahuza n'andi makipe atandukanye udutendo twinshi kuri iyi nkuru mu buryo burambuye ndagusabye ngo bane natwe tugerane ku musozo ndagushimiye cyane kandi ngo ayikaze nanone ikipe y'abagore ya Rayon Sports yaje kuzamuka mu cyiciro cya mbere ikipe y'abagore ya Rayon Sports Women Football Club yabonye itikinjiza mu cyiciro cya mbere nyuma yo gutsinda ikipe ya National Women Football Club ibitego 10 kuri kimwe mu mukino wa kimwe cya kabiri ikipe ya Rayon Sports yaje gukatisha itike mu mukino wo kwishyura ukaba warabereye kuri stade ya Rayon Sports iherereye mu Nzove mu mujyi wa Kigali wa gatandatu tariki 29 Mata umwaka 2023 nyuma y'uko umukino ubanza wari wabereye Nasho aho Rayon Sports Women Football Club na none yari yatsinze ikipe ya Nasho Women Football Club ibitego 3 ku busa ibi ni ibitego byinjiye byisukiranya aho ibitego 6 bya Rayon Sports Women Football Club byatsinzwe mu gice cya mbere cy'umukino naho mu gice cya kabiri tsinda ibitego 4 mu gihe igitego cy'impozamari cya Nasho Women Football Club cyabonetse mu minota ya nyuma y'umukino ni ikipe yabonye itike yinjiza mu cyiciro cya mbere mu gihe itegereje gukina umukino wa nyuma uzayihuza n'ikipe izava hagati ya APR Women Football Club n'Indahangarwa Women Football Club ziteguye gukina umukino wa kimwe cya kabiri ikipe izatsinda kuri uwo mukino wa nyuma ikaba ari izahabwa igikombe nyuma y'umukino byari byishimo ku bakinnyi abayobozi bakunze n'abafana ba Rayon Sports Women Football Club bari baje kwirebera uwo mukino aho kwinjira byari amafaranga 2000 mu myanya y'icyubahiro n'amafaranga 1000 asigaye hose mu ijambo ry'Uwayezu Jean Fidèle uyobora Rayon Sports Football Club nyuma yo gufungura champagne nashimira uburyo ikipe ya Rayon Sports Women Football Club yitwaye yavuze ko nubwo intego y'ikipe igezweho bagomba guharanira kuba aba mbere no mu cyiciro cya mbere yagize ati cya mbere tubyakiriye neza kuko niyo yari intego yacu umuryango mugari wa Rayon Sports tujya gushyiraho ikipe y'abari n'abategarugori twari twabitekereje twumvaga iyo kipe ari ngomba kwishingwa kugira ngo igendane n'iy'abasaza babo tuyitangira nubwo tuyitangira ntabwo twajenjetse twashyizemo imbaraga tubanza gushaka abakinnyi beza tubakura mu makipe akomeye ndetse bamwe tubakura mu makipe yo hanze y'igihugu ramo n'abana bakibyiruka kugira ngo bigire kuri bakuru babo yarongeye agira ati twashyizeho imbaraga nyinshi musaruro wabyo n'uyu ni ikipe ije mu cyiciro cya mbere yihuse ibitego yajyaga itsinda murabizi simba isubiramo umusaruro w'izo mbaraga twashyizemo turi no muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro kandi intego yacu ni ukugitwara muri shampiyona y'abagore ubu twamaze kugera mu cyiciro cya mbere tegereje gukina umukino wa nyuma tugatwara igikombe uwo muyobozi yavuze ko ingamba iyo kipe izanye mu cyiciro cya mbere ari ugukomeza kubaka igikombe ikomeye iharanira gukomeza kuba iya mbere aho yavuze ko nta kipe izatera ubwoba Rayon Sports Women Football Club ikipe ni ikipe idatinze mu cyiciro cya kabiri kuko ikimaze mu mwaka umwe ari nawo iyo kipe imaze ishinzwe yakunze kugora amakipe hamwe muri yo yagiye yatsinda ibitego birenga 10 n'ikipe kandi nanone igeze muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro nyuma yo gusezerera APR Women Football Club mu cyiciro cya mbere umukino ubanza APR Women Football Club yari yatsinze Rayon Sports Women Football Club ikitego kimwe ku busa umukino wo kwishyura wabereye mu Nzove Rayon Sports Women Football Club itsinda ibitego 3 ku busa ndagushimiye cyane utahwemye kubana natwe byinshi kuri iyi nkuru irimo amashusho aryoshye ushobora gusura urubuga rwa kigalitoday.com dukeshe inkuru ukiboneraho maniza bayo Florence umwe mu nkingi za mwamba za Rayon Sports Women Football Club
komeje gukora udutendo akora na masporo anezeza abaje kwitabira umukino. Nimba wari mushya kuri channel ariko ntugende udakoze subscribe kugira ngo tujye tubashe kwibanira mu biganiro byacu byose. Imana ibarinde naho ubutaha.